Kwizina ry'Imana Data, na Roho Mutagatifu, amena. Ndamutse Marayika, Marayika yasohoje ubutumwa bw'Imana kuri Mariya. Maze Mariya asamishwa na Roho Mutagatifu. Ndakuramutse Mariya. Ujine muhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amena. Dore ndi umuja wa Nyagasani. Ibyo uvuze bingirirweho. Ndakuramutse Mariya. Ujine muhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nuko jambo yigira umuntu abana natwe. Ndakuramutse Mariya. Ujine muhana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu mubyeyi w'Imana, urajye udusabira twe abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Mubyeyi Mutagatifu w'Imana, urajye udusabira. Tubonerwa ibyo Yesu Kristo yadusezeranije. Dusabe. Imana turagusaba, udufashishe ingabire zawe, kugira ngo ibyabaje Yesu Kristo ku musaraba, bizaduhe kuzuka n'ikuzo nkawe. Twabibwiwe na Marayika ko Umwana wigize umuntu.